What the fuck, nigga? Man, reka njya mu mwana umujinga, man. Reka nzakome umujinga, man. Reka nzakome umujinga, mwana. Reka nzakome umujinga, mwana. Chill, nigga. Intambara pana aka kanya. Viye, pfusha abantu ahise agabanya amahane. Shumi uruhamo Rwanda pfusha gabanya wajinya, wallahi kintu kanguhuhiremo kubw'aba homeboys banjye gusa. Wicara ubizi yuko anytime wabona ngukuyeho umushyishyito wakindi koko abakobwa bako mubambwira ko nziza iki koko? Ngo uzize iki? Uzize ububono bwawe sha. Gira uti ubujuta jusi bwe. Bana b'Imana, ndabasabye mutuze tuganire, mureke ubwo busarigoma kuko si ubw'i Rwanda pe, amasarigoma nayo kwa soniga yanjye. Viye, pfusha abantu kuko njye nakokesheje na kera yuko nakunda kudiringa n'abantu b'amadage. Rero njye nshaka mudiringe right now, kuko bitabaye ibyo ndahita ngenda bunyanga, bro, kandi sinzanaga. Shumi yanjye, ariko urabizi ko iyi ruvesita ari iy'ibitero. Biye nawe usakama nayo zitaba niga yanjye, ariko wa mugani wo uva wayaza boy, ndambiwe guhora nikariga ino mihanda nkaho nta bindi bistaff mfite byo guherezamo niga. Nase ubwo nkora iki? We heza twumva ibyo kama nayo dutumirije niga yanjye. Shumi yanjye, waturesira staff wadutumirijeho bitarenze iminota 2. Rero mwa bavandimwe, nabonye nyuma y'uko ubushize mwatashye mubabaye kubera yuko umukobwa wa mwaje gusaba atari we mwahawe, naratekereje nk'umuntu w'umugabo nkwiye kwigaya, nsanga ngomba kubasaba imbabazi, cyane ko nta n'uruhare nabigizemo. Yakuzisaba inka Nyabugogo. Gusa viye, wajya upfusha vipe, wajya ugira discipline, ukubaha n'abantu bakuru, uyobewe ko yari databukwe. Ahubwo rata mwana we. Ngaho nawe komeza uvuge sha. Yewe, nari mbonyeho nshima nyine, bana banjye. Abana ni aba Shumi yanjye. Aha ntacyo, reka tubireke nyine. Icyo navugaga, ubwa mbere nkunza kunsaba umugeni nabonaga muri nyangamugayo pe. Basa ku ntego. Yego rwose, icyo gihe nkibabona narabitegereje mbona muzambera abakwe beza. Usigaranye amasegonda 5 yo kuvuga ibyo ushaka. Yego rwose, muribuka ko ubushize muza hano mwansagaye ndi kumwe n'undi musaza na madamu wanjye turi gusangira, kandi ndakeka ibyo bintu namwe mubyibuka. Yo, usigaranye isegonda 1, warizembewe. Yego rwose, reka nujyubahirize. Hanyuma muribuka yuko icyo gihe nise mpamagara umukobwa wanjye akabasuhuza? Ntabwo mubyibuka? Icyo gihe abasuhuje namwe muhita mumusuhuza, ntabwo mubyibuka? Icyo gihe ndabyibuka yuko mwahise munsaba umugeni kandi nari kumwe n'undi mugabo urambaye agashati k'umweru iburyo bwanjye, kandi ibyo ndakeka mubyibuka. Icyo gihe rero muribuka yuko nahise mbabwira ngo ntabwo umukobwa wanjye napfa kumuhereza ibi. Ibiki, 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 ibiki? Ibirara. Ako koma, aba ni abakwe wambaye cyangwa ni abarwayi wambaye ngo njye mbavure? Uzabanze wivure kuko nturwaye bukeniga. Ahubwo reka nkubaze, idemu uraridukaraga cyangwa urakomeza kubwigira? Urasubiza ukoresheje amagambo abiri yonyine, kwemeza cyangwa guhakana, true or false. Cyeze ni zari za kera. Cyaze biye ukeretse abana bake. Birashe se nigo? Urayirashe n'ukuyushije bakinuye. Shut up! Niwe ndi kubaza, ngiye kukubaza inshuro ya nyuma ariyo bita mu Gifaransa ngo bonne chance. Idemu rirahari cyangwa wapi? Ntawe uhari. Izi ni lisite z'impango twakabaye twaramenye, ariko kubera umwanya twataye twaje kureba ino bitch ino muniga twishyura vuba vuba se nyine. Ihi gute maravuga sino kushi wallahi polisi yamfatanye zijyamo 500. Ndekera ngo munarebe nahanga, reba hano hari indaya veni mfite ziviza zazo mu rugo hariya zitarikirirwa kubera izembe ry'isaga, muravana umutwishe time yacu. None uceceka, urimo uravuga izo bitch zawe nuko utavuga cya cyana cy'ikiministre igihe cyari cyaje kundeba Rolls Royce iparitse hanze. Wa gisaza we, iyo bitch yawe tuyigumana, uratwishyura. Gehe! Ntabwo uduhesa, uratwishyura Impapuro gisi utishyuye ino time yacu. Umva. Twe turuva mu ruziga. Rusige tubimuhereze, mumuhereze liste 300,000,000, twaragusigiye 100,000,000 wowe. Yewe, ntababeshye, sinabona icyo mbishyura. Ibyo ntibitureba niga yanjye. Ukigande babivuga neza ngo okukintunulira kutuheza. Aha, ahubwo kubw'igihombo waduteje tukaba twarazaga aha ngaha tudacuruza boro zacu, ukagerekaho no kuba uturengeje iryo ridemu. Uradupesa byose. Nyine reka mbabwize ukuri, umukobwa wanjye yibye firigo y'umuturanyi, polisi iramutwara, amukatira igifungo cy'imyaka 4, kandi bwari buke muri buze kumutwara. Mpitamo kubapfunyikira, n'ubundi nari nzi ko muri bubimenye, kuko nta kundi kuntu nari kubigenza, ariko nari kwisobanura nyuma. Nigga yanjye, ko numva warushakanye na sister wa Mashomambo? Cyaze ndumva bari bahuye bahwana, igisambo ku kindi gisambo, ubwo se bari kuzabyara ikira? Birumvikana n'umuzunguzayi muzibaho rero. Hanyuma uraduha ibicwa byacu cyangwa tukurye gusombe twagusekuye. Hoya, ahubwo ni bwumbati twanamwanitse. Okay, aho kugira ngo bigende gutyo, mwaretse se nkabazana umwe muri bakuru be cyangwa barumuna be, mwamwanga mukazategereza icyo gisambo igihe bazagifungurira mukagitwara. Oya, nawe uba ugumanye iki gisuma cyawe kizakurushya, ahubwo udushonesha uwundi. Ako se jiwe wasize, eh? Niba umuto yari mu mpangu kubera kurasa boro, ubwo urumva umukuru we atazajya areba phone mu zikividura? Ye nawe gabanya igikabyo, ahubwo nibagire faster bazana utu tunyogwe duhitemo kamwe, ubundi tubunde. Okay, niba mwabyemeye ntacyo, reka mbahamagare baze. Shani, Shani, vayo hano. ALB got the beat. Iri ryo ni ibandi, toka kure wa mukinga we, tuve imbere. Ndagaca n'indagaswingingi. Mwana, uzi ko rino demu ryonyine no kurireba ryazankura ku kibaba? Rekana na kamana iteye nk'igihekane cyazwe sha, ahubwo dushonesha indi shuri niga. Cyakoze kubaho umwana wanjye ni ukurigwisha. Murekere aho, mureke nzane undi, gusa agira isoni kandi aranitonda. Niba mwamushimye wenda mugire gutya, cyangwa se mwamugaye mugire gutya, ariko ntimuze kumubwira nabi. Sandrine, Sandrine we, vayo hano. Uyu mwamushimye? Gabanya irari, ntabwo ubona ko iriya nana ari ubufu? Igihugu bwa Gitarama wowe. Nigga yanjye, rero urabona ko inana zawe zose ari ubufu, isigaye hano kudukaraga ibicwa byacu, ubundi tukajya kubahigira ahandi. Ah, kiriya cyana gifite icyo bita emoyo. Va kuri wese wowe. Umva, umukobwa we yatunaniye, ni ukuri kw'Imana. Habaye iki se kandi? Umva, ibintu byose yabimenaguye, ari kumwe n'amatabi. Ngo iki? Ahubwo umugore ni uwo wakintu. Nigga yanjye, ahubwo dushitirira icyo cyororo shumi. Bakunze nicyo cyohe cyanjye, wenda banansekera rimwe. Ashyire kaheza. Ku kintu ureba hose. Efo musogoto ni uwa mbere. Igemu niri bihwaniyemo, turacitse. Reka reka reka, nibwanane ntabwo mwamujyana ubuntu boshye ko namureze. Ubwo wenda twebwe twarorora gapfusha homi, twicikire bantu. Hoya rwose ntibishoboka, nimba mutamukwa nimumusiga mugende. Urashaka inkwano G? Ego nyine, nk'umuntu wareze umukobwa wanjye aramukwa itabi. Kandi ryo wamureresheje. Reka reka, mushaka ikindi kintu mu mukwa. Reka reka, umukobwa wanjye ntabwo ari urusenda. Okay, none urabyanze ubuze byose. Uri mu kirere, shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Reka reka, ntabwo mwasaba umukobwa wanjye gutyo. Eh, reka noneho mufate gutya sha. Nigga yacu, tuzi abantu turekera icyana, turambiwe guhora muri aka gapangu kawe. Nizere ko wumvishe neza, kuko nunankurikirana naguhoma. Twarashana ubundi ukwimyira umujyi wakurenze gereza, maze ndebe ko mutazakomeza kuba imbwa. Niyo nagwa muri so, niyo life yaba fo, niyo nakubitwa nta kabuza kushizimena do. N'iyi kangu yanyanga izi kushi nizikama yanagenda n'indi kaza wenda babisikana. Ntawe ku isi dusaba so, ntawe turamya, ni aka gatara gusa, twe ntawe turamya. Ase koko muramujyanye? Sha, nta kundi, Imana izabubakira. ALB got the beat. Sha nigga zanjye rero, mwana, mureke dupongeze kuko numva naniwe n'inda no gupfa byataye. Nawe ubu meeting bwari bunaguye, umuntu akeneye gupongeza hakiri kare kabisa. Nose turaryama tudaporeje? Inyumvira ino demu ndagace. Ugenda ubikoze iwanyu, manza upoze, ubundi ubone kugaruka hano. Cyane, ahubwo tujye wacimba gupongeza. Akwavi, natwe rero tujye gupongeza, wallahi. Twigendere wallahi. Mwese namwe murara hano? Akimvumo ni iyacu, dupongereza aho dushaka, rero turapongeza aho ngaho. Natwe rero bana twahisemo kwipongereza aho ngaho bana. Okay, niba barara hano, twe twigire kuryama hariya. Akuzko nibutse ko man ino chamber yibamo man ya network, reka natwe twipongereze hano. Aho se mwebwe dushaka kuryama niyo namwe mushaka kuryama? Ariko wa baby, ujye wibuka ko idema ari iry'umuryango wanyu, njyewe na Viye tugomba gupongeza ahantu hamwe. Okay, natwe noneho reka tujye kwiryamira hariya nanone. Uvuweza natwe reka dukatire man ka network, tujye gupongeza hariya aho natwe gahunda nahahiye none ni hariya mwana nkozi uri gupongeza uri muri wa ngo rikote. Iki se wavi? Ntabwo uraruha gupfumbata se nanjye man ngo nze mpfumbate? Ntari ko waza nawe agapfumbata wa kintu. Apfumbata nde? Uramo baby, ujye wibuka ko idema ari iry'umuryango ariko. Nareke tujatire bana bayigire. Mbese. Mvuze waviye, nurangiza gupfumbata inana nanjye mbwire nze nipfumbatire bana. Iyi ni lisite y'amajya yose nakabaye narapfumwe turi kumwe maniga yanjye, ariko kubera ko twateye umwanya kuri rino rizembe ntitwagiye kubikora, aya ngaya agomba kuba twishyura. Utavuga izi kushe ziri hano zijyana muri 500, izi ngizi polisi yamfatanye nakabaye nanjye narazicuruje. Reka munarebe n'aha ngaha, reba zino bitch veni zananiwe kwambuka buforode kubera uno musaza w'umuginga. Reba izi ndaya zose, viza zose ziracyari mu rugo, ntabwo uri butwicire umwanya wacu. Iyi ni lisite y'impangu twakabaye twaramenye, ariko kubera umwanya twaje kureba twagiye action. Iyi ni lisite y'impangu twakabaye twaramenye, ariko kubera ko twataye umwanya twaje kureba zino ngagari, zigomba kuyadusubiza vuba vuba se nyine. Nuko utarimo navuga izi kushe zigera muri 500 polisi zamfatanye. Munarebe hano, reba nanjye hano ni bitch zirenga veni zijya kwambuka buforode none ziracyari mu rugo, viza zabo warizembe uratwishyura. Ntabwo ku isi duhamya nawe turamya twitwaye mwomeze, ntabwo ku isi turamya so ntawe duhava mena aka gatara nabwo ye ntawe ku isi turamya so ntawe duhava mena aka gatara n'aka gatara.